umunsi turarya inkoko tu nshaka isake imeze neza muri izi nkoko zacu ubundi dukora akazi. Come with me. Hey, welcome back again on our YouTube channel. I'm Mrs. P if you're new here, and today I'm gonna dispatch this giant chicken. Ari umukunzi wacu cyangwa se umufana wa YouTube channel yacu wifuje ko twamwereka uko babaga inkoko. Amaze kubona video y'urukwavu turuteka, yifuje ko twamwereka uko babaga inkoko. Uyu munsi ni Mrs. P ugiye kugira gute, ugiye kuyibaga. Ntabwo ushobora korora utazi kubaga, ushobora korora amatungo y'inyama zo kurya mu rugo utazi kubaga. Mubane nanjye guys, utabizi nawe akurikire abimenye. Ni mu buryo bwanjye, nawe ushaka kuba ufite ubwawe uyibagamo. Mubane nanjye, nimuve imbere ya ekara zanyu mukurikire. Uyu munsi rero ndifashisha ngewe aka gakoresho mbaga inkoko yanjye. Ushaka kuba wenda utagafite mu rugo, ushaka gushaka ubundi buryo wayibagamo, ariko akangaka ubashije kukabona muraza kureba muri description ya video nk'ibisanzwe, murebe link ushaka kukarebaho ukakagura. Niko ndibwifashisha mbaga inkoko yanjye. None se nkubaze Mrs. P, ako ngako wabwira abakunzi gafasha iki ko mu gihe cyo kubaga? Tumenyere kundi umuntu mu Rwanda cyangwa handi umuntu inkoko ahita guyikandagira abantu karwana nawe meze nkaho ari kaci arangiza zirikana amababa kato gakanyago gakubita hasi. Ako ko gahinduraho iki? Aka gakoresho kacu rero icyo kamara n'icyo kagufasha ku muntu gafite wabasha kukabona. Urabona iyo umuntu wenda wenda naba narabaze cyangwa kuba barazibaze, iyo umuntu yabaga agiye kubaga inkoko hari ukuntu warwanaga nayo yinyeganyeza, urumva bifitemo n'ubwoba, ariko akangaka ikintu gafasha bakita chicken restraint cone, gafasha kugira ngo nyine gafata inkoko karayifata. Urabona nyine imanukamo yageramo hano kakayifata neza, gafata inkoko ntigatume ibuja, ntigatume iba wenda yagucika cyangwa se ngo bigusabe nayo imbaraga ukomeza urwana nayo, ukomeza urwana n'inkoko. Aka ngaka nicyo kadufasha. Ndafata inkoko yanjye rero nkuko muyireba, ndayishyiramo gutya. Iraza ikinjiramo neza. Iki ni icyuma cyanjye ngiye gukoresha kugityaza neza. Mr. P aba yabanje kukintyariza neza, ukayishyiramo inkoko. Urabona hano ntabwo ishobora kubuja, ntishobora kubuja nyine ngo izamuke kuko n'amaguru nayaziritse. Noneho aha niho umutwe umanukamo neza. Urayikurura gutya, urabona ko umutwe wamanutse neza. Noneho ukayifata gutya mu ijosi n'icyuma cyawe ugakata. Ariko nyine ibi ngibi ntabwo twabyerekana kuko YouTube ntago igipfa kubyemera. Umuntu apostinga ikintu ari kwica ikintu, ntago yemera ibintu by'amaraso. Iki gice turagisembuka, turagaruka twaranje kuyibaga, ubundi tukomeze n'ubundi buryo ibagwamo. Tayari rero akazi kanjye ubu nkaba ndagasoje. Urabona ko ubu ndangije kuyibaga, ntarwanye nayo, ntago yabujije. Hari n'ubwo inkoko wayibagaga
ikaba yakomeza kurwana nawe ikanagucika ikirukanka, ariko urabona ko ahangaha rwose ni neza, ntabwo ishobora kugucika na gatoya. ubu ngubu igikurikiyeho ni ukuyishyira mu mazi ashyushye nk'ibisanzwe, ubundi tukayipfura tukaza kuyibaga. urabona ko aka kantu kamfashije mu kazi kanjye kanyorohereje, ubashije kukabona nawe wagakoresha, ni keza cyane. Komeze tubane kurikire process yose. Kuyibabura nkakuraho utu tuntu tw'utubaba tuba twagiye dusigaraho, ni byiza kudukuraho. Nindangiza nyibage neza, nkuremo iby'imbere, ubundi mbe mbonye inyama yanjye y'inkoko iri tayari. Ubundi tugaruke mbere kuko wayiteka none. Guys, komeze nicare kurikire neza. Twagarutse rero na ya nkoko yacu twamaze kubaga, twamaze gukuraho amababa. Ubu process ikurikiyeho akaba ari ya yindi yo kuyibaga, tukayikuramo iby'imbere. Mfite icyuma cyanjye ahangaha gityaye nacyo, wanje gutyaza neza. Mfite cutting board yanjye ni plateau yanjye ndibishyireho inyama zanjye. Uko nyibaga rero sinzi niba ariko wowe wawibaga, gusa ubu ni bwo buryo bwanjye njyewe nyibaga binyoroheye. Ndayifata gutya, ubundi iyo ushaka nko kuyiteka wenda uyikaranze ari ibice ugiye gukata, njye mpera ku matako, nkakuraho amatako nkakata gutya hano mu nda hayo, nkatandukanya, nkakuraho n'amaboko kwayo, mbese nkakatamo ibice mpereye ku matako. Ariko ubu ngubu kuko dushaka kuzayiteka ikiri yose idakase ibice, ndayikata nkuremo iby'imbere, ubundi nyitandukanye neza, nakuyemo iby'imbere nyireke. Ubundi tuzagaruke tubereka noneho ukuntu umuntu aba ashobora kuyiteka. Nuko yanjye ndayifata gutya, ndaza ndakata ahangaha iyi nyama yaha, ufata gutya. Urabona ko iby'imbere deja uba utangiye kubibona neza.
aka ni agatuza kayo ndi gukata neza nitonze. Ndaza hano kuri aka kabuno kako ndashaka kugakata kakavanamo n'aya mara neza. Uragakatira ugakata ku ruhande ku buryo utagakata ko hari igihe haba harimo umwanda. Haba hari igufa ugenda ukata urikatira. Urikatira neza ku buryo ucungana n'aka kabuno kayo. Kaba gafitemo umwanda namwe murabizi neza, niyo mpamvu nshaka kugira ngo ngakate neza ntaza kwanduza inyama zanjye zindi. Urebye tayari namaze kugakuraho, igisigaye ugakururana n'aya mara. Iyi ni indurwe nayo uritonda ku buryo utayica. Ni indurwe niko bayita, ka kantu ngo iyo kagiye mu nyama ngo inyama zose zihita zirura. Uritonda ntugakatiremo nako, ntugashwanyurizemo. Bino nabyo ni iby'imbere biba birimo. Biba bifashemo neza, bifashemo cyane, niyo mpamvu ugenda womora neza gake gake witonze. Kuramo za nyama zanjye zo mu nda murazibona ngizi, zikuyemo neza, nta kintu gishwanyukiyemo imbere neza. Urabona ko hasa neza mo imbere. Hasigayemo ibihaha nabyo ndabikuramo neza. Hari abantu babisigamo hakaba yayiteka wenda birimo, ariko ndabikuramo nabyo neza nitonze. Ndabona isaba imbaraga mu biteho icyuma cyanjye. Uyu ni umuhogo wayo, aho ndakuramo neza ushyire ku ruhande. Bindi byanjye by'imbere ndakuraho. Wakunda inyama zo mu nda ndakuraho. Uyu ni umutima ndakuraho, n'uyu mwijima. Umutima n'umwijima biri mu nyama z'inkoko nkunda cyane, ndetse n'ibyo n'iz'urukwavu biri mu bintu biri mu nyama nkunda cyane z'inkoko ndetse n'iz'urukwavu. Kuraho na wa mwijima wanjye neza nitonze, kuko wegeranye na aka kantu ngo karura, kandi ni koko kararura. Inyama kamenekeyeho irarura rwose. Ntago wenda uko bavuga ngo iyo kaguye ngo ku nyama ngo izindi zose zirarura, ibyo byose ibyo rwose nabikoreye ubushakashatsi. Ariko iyo kabashije kuba katoboka kakagwaho, irarura byo rwose, irarura pe. Ni aka ngaka, uwaba atakazi kaba gasa nk'icyatsi kijimye cyangwa umukara. Bisaba ko ukatiraho akanyama gatoya k'umwijima ku buryo bijyana nako kadasigaraho. Iyi ni inyama yanjye y'umwijima.
iyi ni yandurwe yanjye ndayijugunya. Hano mfite trash n'izi zindi ndazijugunya, sigarane agasenda baboyi kanjye. Aka nako kari mu nyama ziryoha cyane. N'ikindi gice cy'umwijima. Aka nako uragakata ugakuramo iby'imbere neza, ukabijugunya ukaza kukoza neza. Ndahanagura icyuma cyanjye kuko ndibuze kuzironga, ariko kongera kuyironga iyi nkoko yanjye neza, niyo mpamvu ntagiye kucyoza aka kanya, ariko ndaza kuzironga nyuma. Urabona ko inkoko yanjye nuko imeze, urabona ko yatandukanye. Impamvu ntayibaze ngo ngende nkata ibice nuko dushaka kuzayiteka yose imeze gutya yose. Niyo mpamvu ntigeze nkuraho ibice, amatako, amaboko cyangwa n'izindi nyama, niyo mpamvu nayirekeye gutya. Igikurikiyeho ndakuramo ibi bihaha byanjye, ubundi mbe nsoje kubaga inkoko yanjye. Nabyo biba bifashemo hasi mu magufa yo hasi, bisaba kubyomoramo witonze neza. Biba bifashemo mu magufa neza y'umugongo wayo neza rwose. N'ikindi gihaha ndakijugunya. Noneho inkoko yanjye urabona ko iby'imbere byose byashizemo, igisigaye ni ukuyironga neza. Narangiza nkazabereka uburyo noneho tuzayibatekera. So mwakoze gukurikira iyi video yacu. Uwaba yayirebye kugeza kuri uyu munota ndamushimiye cyane. Mwese Imana ibakomeze kuba mu mugisha, abakomeje gukora subscribe n'ukuri turabashimira cyane. Imana ibaha umugisha, ndetse nawe n'ukuri ureba video zacu utarakoze subscribe, please do subscribe on our YouTube channel. Urebe video nyinshi ziri imbere tubafitiye nziza. So naho ubutaha, ciao, stay tuned on Mr. and Mrs. Pizzo's Family Show.